William James yari umuganga w'imitekerereze n'umuhanga mu by'ubuhanga ibizwi nka philosophy. Yagize uruhare rukomeye cyane ndetse runini mu iterambere ry'ubumenyi bw'imitekerereze muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ndetse no mu isi hose muri rusange. Mu bikorwa bye byinshi ni we wabaye uwa mbere wigishije isomo ry'imitekerereze muri Amerika, ari nayo mpamvu yitwa se w'imitekerereze ya Amerika cyangwa se nyine imitekerereze muri rusange nk'uko abagize isi bose babyiga cyangwa se babirebaho. Ndabasuje kandi mbaha ikaze mu kiganiro cyacu Psychology for Better Life. Ni igice twahariye kuvuga ku by'abahanga cyane cyane mu by'ubuzima bw'umutwe cyangwa se nyine imitekerereze ya muntu. Uno munsi wa none rero tugiye kurebera hamwe ubuzima bwa William James ndetse n'uruhare rwe mu buganga bw'imitekerereze. Ngiye kusanyije kandi ugiye kubibagezaho ndi Muhire Psychologist. Mbaha ikaze. James azwi cyane no kuba yaragize uruhare rukomeye cyane mu gitekerezo cya functionalism. Iki ni kimwe mu gitekerezo cyavuyemo ishuri rikomeye cyane ryiga imitekerereze. Igitabo cye cya The Principle of Psychology, igitabo cye kandi yise The Principles of Psychology, gifatwa cyane nk'imwe mu nyandiko za kera kandi z'ingenzi cyane mu mateka y'imitekerereze psychology. Reka twinjire mu mateka y'ingenzi ya William James. William James ni umwe mu bantu bakomeye cyane mu mitekerereze, akaba azwi cyane kubera ibi bikurikira nyine. Ni functionalism nababwiye haruguru, ni teoriye y'ibyiyumvo izwi nka James Lynch Theory of Emotion, ndetse n'indi teori ya pragmatism nk'uko turi buze kugenda tubireba. William James yaragize ati, ubuhanga bwo kuba umunyabwenge ni ubuhanga bwo kumenya ibyo ugomba kwirengagiza. Reka turebere hamwe ubuzima bw'ubwana bwa William James. William James yavutse tariki 11 z'ukwa mbere 1842 muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika muri New York. Apfa tariki 26 z'ukwa munani 1910. Yavukiye mu muryango ukize, se yari umuntu washyiraga imbere cyane filozofiya y'iyobokamana, agaharanira ko abana be babona uburezi buhebuje. Abana bo mu muryango wa James bakundaga gukora ingendo mu Burayi bakiga mu mashuri meza cyane, babasha kugerwaho n'umuco ndetse n'ubugeni. Ibi ngibi byose byagize akamaro gakomeye cyane kuko William James yabaye umwe mu bantu b'ingenzi cyane mu mitekerereze. Umuvandimwe we Henry James yabaye umwanditsi ukomeye cyane ndetse uzwi cyane, akaba yaranditse ibitabo birimo The Portrait of a Lady, ndetse na The Ambassadors. Mushiki wabo Alice James nawe yari umwanditsi ukomeye w'amateka The Alist uzwi cyane. Mu ishuri William James yagaragaje inyota yo kuba umunyabugeni, ariko se yashakaga ko yiga siyanse cyangwa se filozofiya. Nyuma yo kwiga gushushanya imyaka myinshi, James yaretse inzozi ze zo kuba umunyabugeni yiga siyanse muri kaminuza ya Harvard, aho yize ubutabire. Byaje gutinda yinjiye mu bijyanye n'imitekerereze. Turebere hamwe ubuzima n'imirimo by'uyu mugabo mu mitekerereze psychology. Nyuma yo kwiga muri Harvard, James yahuye n'ibibazo by'ubuzima n'agahinda gakomeye. Ibi ngibi byamukuye umutima ahitamo kwiyegurira cyane cyane iby'imitekerereze ndetse no kwiga filozofi. Mu mwaka w'1872 yatangiye kwigisha isomo ry'ubuganga bw'imitekerereze muri Harvard, kandi yaje no kugira uruhare rukomeye cyane gushyiraho imwe muri laboratwari za mbere za psychology muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Igitabo cye The Principle of Psychology cyasohotse mu 1890, cyari gikunzwe cyane nubwo hari bamwe bamunengaga cyane kubera ko cyari gifite imiterere y'ubuvanganzo kuruta uko cyari cyuzuyemo ibitekerezo bya siyanse gusa. Reka twinjire mu bitekerezo by'imitekerereze bya William James. William James yatanze umusanzu ukomeye cyane muri psychology binyuze mu bitekerezo bye bikurikira.
hari functionalism kuko nayo nababwiye hejuru. James yarwanyaga cyane igitekerezo cyo gusobanura ibitekerezo by'umuntu hashingiwe cyane ku bisobanuro bito cyane, ahubwo we yibandaga cyane ku kureba ibintu mu buryo bwagutse akareba uko ibidukikije bigira uruhare mu myitwarire y'abantu. Hari teori kandi y'ibyimvo ariyo yise James Lange Theory of Emotion. Iyi teori ivuga ko ibitekerezo cyangwa se ibyimvo by'umuntu biterwa n'uburyo umubiri we ubimenya nyuma yo kugira igikorwa runaka kiba. Hari teori kandi yise pragmatism. James yavuze ko ukuri kw'igitekerezo kutajya kugaragara neza, ahubwo icy'ingenzi ari akamaro k'igitekerezo cyangwa se nyine uko gishobora gufasha abantu mu buzima bwabo bwa buri munsi. Uruhare rwa William James mu iterambere ry'imitekerereze. James yagize ingaruka nziza zikomeye ubumenyi bw'imitekerereze mu buryo bwa kinyamwuga, kandi benshi mu banyeshuri be baje kugira uruhare rukomeye cyane kandi runini muri siyanse yiga imitekerereze. Abanyeshuri be hari harimo Mary Wilson Calkins, Edward Tondik ndetse na G. Stanley Hall. Bose baje kuba abahanga bakomeye cyane mu by'imitekerereze. Ibitabo bye nka The Principle of Psychology ndetse na Pragmatism, A New Name for Some Old Ways of Thinking nabyo byagize uruhare rukomeye cyane mu guteza imbere ubumenyi bw'imitekerereze, haba mu buganga bw'imitekerereze Clinical Psychology ndetse no mu burezi. Ndimo ngana ku musozo, uyu William James yagize uruhare rukomeye nyine nk'uko twagiye tubibona mu ishingiro ry'imitekerereze k'ubumenyi bwa kinyamwuga. Nubwo imitekerereze y'iki gihe yibanda ku ngingo nyinshi zitandukanye, igitekerezo cya James cyo kwibanda ku kamaro k'imitekerereze functionalism gifite ingaruka zikomeye cyane mu mitekerereze yo muri iki gihe, cyane cyane mu bikorwa by'ubuvuzi bushingiye ku mitekerereze nyine. Imirimo ye kandi ku isesengura ry'ibitekerezo introspection n'imitekerereze consciousness nabyo byagize uruhare rukomeye cyane mu gusobanukirwa uburyo ubuzima bw'umuntu bwo mu mutwe bugira ingaruka ku myitwarire ye. Iki ni ikiganiro Psychology for Better Life mu gace twageneye kuvuga ku by'abahanga mu by'imitekerereze ndetse n'ubuzima bwo mu mutwe muri rusange. Niba wagikunze kura like, kura subscribe kandi niba utarayikora kugira ngo tujye tubana mu byo tubagezaho ndetse tukibishyiraho ujye uhita ubibona. Dufashe kandi gusangiza abandi kugira ngo twaguke ndetse nabo babimenye. Ukeneye kugira icyo tubwira, igitekerezo, inyunganizi cyangwa ikibazo, watwandikira muri comment. Ndabibutsa ko kandi hano tubahuza n'inzobere mu by'ubuzima bwo mu mutwe cyangwa se imibanire. Ubaye ukeneye kugira uwo muvugana watwandikira ubundi tukaguza nawe. Njyewe bakusanyije kandi babagezagaho nari Muhire Psychologist, naho gutambuka ikindi kiganiro.